وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعم، اليوم بجانب بجيتك نذري ومهيقو لما يمان أمري حديث صلى الله عليه وسلم رفقتي إنما يستخرج من البخيل مون هو كشيره هو مهيقو هو انقوى بارو مقوقو ينذري وموندو مون هيقو رابارو مقوقو كوكو مون تارو مقوقو أكوري بجيزة أتبانجي كبير مانا ونو مهريكي ها مانفو يكو بكير مانا ونو مهريكي نزاكوريكي نيغاهو بري كوغراني مانا kandi usanzwe ari ukwiye gukora icyo cyiza utarinze ubwira Imana ngo yigukorere icyo ahubwo umwemera mwiza urasaba gusa nta byo gushyiraho umuhigo Mana nkeneye umwana Mana nkeneye umugabo Mana nkeneye inzu Mana nkeneye akazi Mana nkiza iyi ndwara utarinze ushyiraho ngo nunkiza iyi ndwara nzakora iki intumwa y'Imana yabyise ko umuntu ukora ibyo aba ari umugugu kandi ntabwo ari byiza kumera nk'ugura n'Imana we ntabwo wagura n'Imana irakurenze n'umukire Imana iri tayari yo kuguha ibyo ushaka byose utarinze uyibwira ngo nukora ibi nge nzakora ibi Imana iri tayari yo gukora ibyo ushaka byose utarinze uyibwira ngo nukora ibi nzakora ibi icyo ngicyo ni cyo abantu tugomba gusobanukirwa hanyuma akajya baho amategeko mu Buyisilamu agenga noneho umuntu wamaze gushyiraho umuhigo ko agomba kubahiriza wa muhigo yufuna bin nadhir mu biranga bemera nuko bubahiriza umuhigo bashyizeho kandi utawubahiriza haramandu Buyisilamu bwashyizeho igihari cyiza nuko icyukuri no kumwemera imana ntago ari byiza gushyiraho umuhigo n'imana intumwa y'imana muri hadithi yaravuze ngo innama yustakhraju min albakhil wa muntu ushyiraho umuhigo akenshi usanga ari umuntu w'umugugu mana numpa iki nzakora iki imana ubukire ifite si ngombwa kuyibwira ngo nunkorere iki nzakora iki nta mpamvu yabyo iri tayari kuki gukorera utarinze unakora icyo ushaka ni nayo mpamvu abenshi mu bashyiraho umuhigo birangira batanawushyize mu bikorwa kuko warinanije ibyo udashoboye mana numpa akazi umushahara w'ukwezi kwameneza utanga misadaka wose abenshi barabivuga ariko ntibabikora limadha kuko wihaye kugura n'imana kandi iyo ni umukire wo uri umukene bityo rero ntago ari byiza gushyiraho umuhigo al aslu fi nadhri al karaha ubundi inadhiri kuyishyiraho ibyiza no kuyireka no kuyishyiraho ubusanzwe ni karaha si byiza ubusanzwe kuyikora mwemera mana akora atarinza abwira imana ngo nukora iki nzakora iki naho ibyo kuvuga uti ese Imana iramutse inkoreye icyo nayisabye biremewe ko nasarira akebyiri nkayishimira nta nubwo ari mpaka gusarira akebyiri wahita umanuka hasi ugashyira umutwe hasi ukayishimira ari byo byitwa sujudu ashukur sujudu shukur iremewe kuyikora hanze y'iswara utarinze usari ni nayo sunna kuko iswara dufite mu idini zirahagije nugera muri za swara dusanzwe dufite n'ubundi uzayishimira uri mu swara naho birahagije apana gushyikora indi swara y'umwihariko itazwa wiva wallahu alam.